Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza kandi Imana iduhaye, turabaramukije kandi mwongeye kugira ibihe byiza. Turi kuwa kane ni tariki 27 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Yesu abagire neza. Hanyuma rero uyu munsi rero turi ku munsi wacu wa karindwi wa Commanding Your Day. Rero Imana ishimwe. Hanyuma rero ndabaramukije. Reka kandi hano dusome muri Zaburi, ni ibice 104, umurongo turasoma umurongo waho wa 24 na 25. Reka rero dusoma, turi ku murongo wa 25, 26 niyo turi busome. Reka rero dusoma, hanyuma Imana ibagire neza. Reka dusome. Birambwira ngo: "Dore iriya nyanja nini ngari, imirimo dore iriya nyanja nini ngari irimo ibigenda bitabarika, inyamaswa ntoya n'inini. Niho inkuge zigenda, niho Lewiyatani iri waremeye kuyikiniramo." Amen, haleluya. Ngaya amagambo tugomba gusengera muri kino gitondo. Birakubwiye ngo, cyangwa se hari igihe ureba ukabona Satani arimo arakwereka ibikugoye, ukabona Satani arimo arakwereka ibikomeye bikomereye ubuzima bwawe. Ariko reka nkubwire muri kino gitondo, birashoboka ko waba ari byo urimo urareba ukavuga ngo: "Dore ngiriya nkuge," ariko Uwiteka arakurinda. Birambwira ngo amakuba y'umukiranutsi ni menshi, ariko Uwiteka amurinda muri byose. Reka nkubwire, ubyuka muri kino gitondo, birakubwira ngo dore iriya nyanja ni nini. Reka nkubwire, irimo ibigenda bitabarika, inyamaswa ntoya n'inini, niho inkuge zigenda, niho Lewiyatani iri waremye nko kuyikiniramo. Reka nkubwire, niba ubyuka, Imana irakubwiye ngo ugenda, ibyo ntibigutera ubwoba. Izo ni nka za ntare ziziritse. Ngaho haguruka, tera intambwe, ushime, ushinjagire, ushime Imana mu izina rya Yesu. Yesu aguhe umugisha, Yesu akugire neza, agufungurira imiryango. Ibyari kugoye birakugoye, ibyari kugoye bikuyeho. Uhereye muri kano kanya uri uwahawe umugisha n'Imana. Ngaho Yesu aguhe umugisha, akugire neza. Amen.